This another hit, it is just an annoying Maximus kuri mic. Base na bitu bakwame, base na bitu bashwaje, base na bitu bakwame, tuberekeze kuri banki. Base, base, base na bitu bakwame, base na bitu bashwaje, base na bitu bakwame, tuberekeze muri banki. Base, base. Uyu muziki nawinjira papi bapinga Gupita trap imbogamizi bakubona iyo hit Paparazzi nabo ntatumye pambe cyenda ngo ndakitinga Hit yo muri hood ndacakaza benshi bazinga amavi. Tariki y'abapanga yageze sha. Yageze ko nze ndahangana nabo mu kanya. Kabite ngenda ubundi. Aha, urayampa tu. Urayampa. Izi nsoresore ziza kudusaba inzu ngo ntizararana n'iwabo. Ngo bakuze ngo ntabwo bashobora kubana n'iwabo, urayampa. Ndabamara uyu munsi, ndabamara rwose. Umva ko wankatiraga iki cyangwe, ndabamara cyawe njya guterekamo ugize ngo ndabamara bakamwegeza badanje sha. Ndagura n'iryahembereje kunyishyuza. Ko sha banzu baze we. Waje kunyisha aha ngaha ho. Shanziyore wa kigabo we. Azi sha bundi wa mugabo yuko mba mbona uhanagura ibyangwe birenze. Utari mu matuke zanjye wa muhungu we, bundi biba bimeze bite? Ariko ndabizi nyenya kuri. Chirone sikuri guhanagura ibyangwe birenze wa kintu we. Mu munsi nta munsi iki cyangwe ndagitsindira. Bundi we nta no kujya wishyura ndakuzi. Nanjye barije koko. Bundi babivuze kuri wowe n'imwe ryadanje. Usike igura angahe? Naguze 50. 50. Nakugurisha angahe? Ni 2000. Ni 2000. Shamva nkubwize ukuri iyi ngiyi ndayiryoshye do. Ndakabura data wallahi sinkubeshye si we nkubwize n'ukuri. Ese ni yawe ntabwo ujya wishyura wa mugabo wenda kuzi n'ubundi. Oui. Umva mbabarira uretse gatangiye kwishyuza kandi abapangayi banjye babazi ijwi ryanjye. Yanyumvisha yahita kwepa. Mbabarira uba wihanganye gatoya, mbabarira. Bite byawe sha? Wowe twita sha wowe ubundi urinde. Wakagabo we umbera mu nzu utananze. Boss mubabare rwose navuganye na madamu. Wawe se? None sha, tariki 25 kwibutsa iki? Si ivuka rya Yesu se? What? Asi sha wa mugabo we, barakwishyuza idolari 25 zirageze. Warangiza ukazana umurongo ngo ivuka rya Yesu. Ugize sente. Reka nkubwire nje n'ubundi byagwe nabibonye. Babarira. Cyamaye. Nde yaje kwishyuza se? Wa mugabo nuriyisamura urayibona yumpa noneho. Boss nawe ugiye kungenza kuriya koko nubona ibintu bimbayeho. Ugiye kuziberamo umuntu nk'abana banjye. Ntacyo mbwira igihe uri bunyishyurire. Boss bazuze kuza nimugora ndayaguha. Po ntacyo sinkubura. Sibyo? Run. No minsi mikuru abantu barabeshya. Ugize ngo rega Noheli. Sabine. Sabine. Ngwino bunganiza sha. Bite. Amakuru. Imbere. Mama yatetse iki se? Ako Papa azi ko usetse. Arateka se wahashye. Yesu we! Suri mama ari he? Yagiye ari hepfo araho. Nta nubwo ari ngagutekere. Noneho genda ujye kwa Zokora bagushakire baguha akantu ko kurya hanyuma uguze kugaruka nawe araba yaje. Noneho papa ari nibatayamara aba ari umujangwe. Abana b'iki gihe. Bayo hano sa. Bose biwaniyemo. Shout out kuri wowe umaze kureba iyi video. Wibuke gukora subscribe kuri Kiloy TV, like and share iyi video ugere kuri bose. Turi kumwe.